yanemesheje ikariza ikariza mu gitsina ndakomereka kwa gatandatu nibwo nanyaraga nkanyara amaraso bimaze igihe nkubitwa avuga ko tutasezeranye akambwira ko ntacyo apfana n'abatutsi akambwira ko aribyo bigira akambwira yuko afite undi mugore ngo utabyara akambwira ko nabyaye abakobwa gusa ageze ku murenge twinjiye tuhasangamo umukobwa w'inzobe baranyicaza haza umugabo arutwaye pandagare aramfotora uwo mukobwa arambwira ngo se ubundi uyu mugabo mwarasezeranye ndamugaye nago twasezeranye ngo rero ngo fata ngo igipapuro ngo ujye kwivuza wa mugabo asohokana n'uri wo mugabo sinzi ibyo bavuganye bahise bansohora ndi mumvirinana nsohoka ubwo ngubwo nawe arasohoka dusohotse aravuga ngo ntacyo bantwara n'ubundi kuko mfite ubushobozi nti nta kibazo nimba ntacyo bagutwara reka nigendere namanutse mvirirana ndagenda umuturanya arancumbikira Kuri mikoro za BTN TV ni kuze mediatrice uzwi ku izina rya FP utuye mu kagari ka Nyabugogo mu murenge wa Kimisagara akaba ari mu karere ka Nyarugenge n'ikiniga cyinshi harimo kutubwira ukuntu ngahozwa ku nkeke n'umugabo we bashakanye witwa Musafiri Thomas ngaho amuhora mukubita ngani namuziza yuko ngo yabyaye abakobwa gusa ngakanamubwira yuko ntacyo apfana n'abatutsi avuga ko tutasezeranye akambwira ko ntacyo apfana n'abatutsi akambwira ko aribyo bigira akambwira yuko afite undi mugore ngo utabyara akambwira ko nabyaye abakobwa gusa avuga ko kuwa gatanu w'iki cyumweru dusoje ngo ubwo byaje kuba kure kubi ngo kubera yuko yamukubise hamaze kunywa pirimusi akamukubita ivide akamumena ijisho akanamukomeretsa mu kiganza akanamurya n'amenyo mu mugongo kuvugana na mediatrice kuva 2006 abayobozi bakaza bamara kuza n'abanyerondo byamara kunkubita bakansubiza mu rugo nagira ikintu na kimwe bakora ejo akavuga ngo niyo bamufunga ngo yavamo ngafite ubushobozi buro kwa gatanu ngira gutya nago narindi mu rugo nari nagiye Nyabugogo ndaza nka saa moya musanga narimo kunywa inzoga n'undi mugabo ariko ubwo uwo mugabo agenda n'ubushiza nkubita niwe bari kumwe naje na hano mamara iminsi ndongera nsubirayo kuko abana banjye bari bameze nabi none ndamugani se dutaye twarazamukanye azamukana urwagwa mu kajerekani tugeze imbere y'umuryango ndavuga nti si uyu mugabo nataha ati si wowe urambwira ngo ntaye kubera iki ati tujye mu rugo barinjira amugura gatanu eshatu na wagura norese ebyiri arambwira ati se nkugurire inzoga nambwira na nzoga nshaka baricara baraganira ubwo abwira umwana ngo najye kuzana amata umwana agiye kuzana amata nanjye nsa n'usohoka njya hanze ariko agira ngo nagiye numva uwo mugabo aramubwiye ngo iki kigore waracyoroye yangana iki kigore waracyoroye ngo ntujye ukikubita ngo niyo mpamvu ngo kingana kuri iki numva ndaramubwiye ngo ndamukubita ngo ariko nyine araceceka ngo kugira ngo atiteze abantu nari ndi hanze ubwo muri iyo minsi akaba yari afite amafaranga mu by'ukuri ntago nzi umubare wayo icyo nibuka nuko yaje akambitsa amafaranga ndayabika yari 1960 avuye ngo kugurisha ahantu none ndamubaza nise isambu ufite wayigurisha 1950 ngo nukambaza ubusa ngo sinasezeranye nawe ngo wampaye yose n'ushinzwe kuyamenya amafaranga narayabitse nyamara n'iminsi ashize iminsi araza uwo munsi ari kumwe n'uwo mugabo barasohokanye aramuherekeza bafite za nzoga aragaruka agarutse iza mfata mu ijosi aranga ngo mpa amafaranga yanjye ndamugana amafaranga ko hanyatse ukambwira ko ugiye gucuruza amavuta yo kwisiga Nyabugogo mfite amafaranga yawe angahe ko amafaranga wampari 30,000 ngo nyine njye kwishyura iseta mwishyura iseta andi mafaranga wampaye ngo ndakubwira ngo mpa amafaranga yanjye iyi safata rya cupa rya noritse ari kubitanga nitura hasi no mu mutwe nahangaha
no mu mugongo aho yandumye nituye hasi mvuze induru ariko abana bari bahari ndamwanganisa amafaranga ko nayaguhaye uranshaka wiki ngo nakubwe ngo mpa amafaranga yanjye ngo ntayo wakore ngo n'uri ntawo wanditse ngo ntasezerano dufitanye abanyerondo baraje n'abayobozi bamaze kuza bakubita umuryango injira mu nzu arankurubana banyamisha nkariya umuntu araza nsuka amazi ntuse amazi ndabyuka arasakuza ngo namuha amafaranga ye ngo ntago ndibuve muri urwo rugo baramuga bati sa amafaranga yahe ubundi akavuga ngo ni miliyoni 6 ngo natwaye ubundi akavuga ngo ni 1500 ngo natwaye ubundi akavuga avuga byinshi bahamagaye panda gare yanga kuza nyiryamye aho hasi banyicaje bigezo nka saa 8 n'igice panda gare yaraje baranirura banyicazamo bamubwiye ngo nuyurire umuyobozi aravuga ngo arurira subunda ajya hehe mwabwiye uwo mugore akamuha amafaranga ye abantu bavuga bati se ko uwo mugabo avuga yuko amafaranga yatwaye n'abana bakaba barimo kubivuga ko yatwaye aramwishyuza amafaranga nabwo amafaranga aranyatse ngo agiye gucuruza amavuta nyabugogo amafaranga ari yamaye nayo kujya kwishyura seta nyabugogo mu igaraje n'andi mafaranga mfite twageze ku murenge twinjiye tuhasangamo umukobwa w'inzobe baranyicaza haza umugabo arutwaye panda gare aramfotora yo mukobwa arambwira ngo se ubundi uyu mugabo mwarasezeranye ndamugaye nago twasezeranye ngo rero ngo fata ngo igipapuro ngo uje kwivuza wa mugabo asohokana n'uri wo mugabo sinzi ibyo bavuganye bahise bansohora ndi mvirirana nsohoka ubwo ngubwo na warasohoka dusohotse aravuga ngo nacyo banwara n'ubundi kuko mfite ubushobozi nti nta kibazo nimba nacyo bagutwara reka nigendere namanutse mvirirana ndagenda umuturanya arancumbikira ariko ubwaho gaho mu menyo hari n'ahandi yanemesheje yanemesheje ikariza mu gitsina arayikurura ndakomereka kwa gatandatu nibwo nanyaraga nkanyara amaraso uwo mumama duturanye niwe wacumbikiye angura utuntu tw'utunini ngo ngiye ngo arambwira ngo nyitsiga na pomade hano ubwo agumya kunshakisha ngo azanyica ngo azane mu mutwe ngo ninamusubiza amafaranga mbwira abantu n'amafaranga aranyatse ngo ajye gucuruza amavuta arambwira ngo azame igishoro ampe 30,000 njya kubyishyura iseta ntayo mafaranga nzi yamaye n'andi mafaranga yamaye y'amezi abiri agumya kunshakisha ubwo nasize abana umwana wanjye nari kwakaba kubita nkabyumva kuko nari ndi haruguru noneho mbwira uwo mama namwana reka mve hano ku cyumweru ndumva nafashe akabaraga ngende abana wanjye atazabicira mu maso yanjye ngo abishyuze ayo mafaranga ngo bazayishyura n'intayagarura nibwo utangiye gukandagira ubwo ninjoro ijoro ry'ejo numva umuntu aramumagara ambwira ati hunga ari kugushakisha nabaga se aranshakisha namugize gute ko yankubise nkamuhunga n'abayobozi ko ntacyo bavuze nkigendera aranshaka wiki ngo arashaka kukwica amafaranga ariko nanyohereza na message arambwira ngo nutaba amafaranga yanjye bazamfunga imyaka ibiri kandi nzavamo wowe upfa usige n'abari abana amafaranga yanjye utayariye namwandi ko uwumva agurishije miliyoni 6 zose ntuzifite kuba umenye ijisho hari ikintu nagutwaye ngibyo birakureba n'ubundi ngo ntaho wanditse mu isezerano ubwo umwana yampamagaye ninjoro nka saa 2 wow wanjye mukuru arambwira ati mama hunga mu rugo hari umupolisi ndamugani mwihorere nimbaje umupolisi sinibye nta nubwo ndi n'igisabo nta nubwo nishe n'umuntu ayo mafaranga nimbaze ko araho nayabitse azayamaze ati se kari kudukubita amafaranga yo ko twayamuhaye tureba ndababwani mu mwihorere umwana yakoze iki yahise aheka muri umuntu we ashorera n'undi kuko mfite batatu mbona abana banguye batanambaye bambaye ubusa bose barimo bamuhunga yabakubise imikanda ndababwira nimugume hano mu mwihorere ninjoro ngo ababaza ayo mafaranga ngo nintayishyura abo bazayishyura ubwabo nibo babinyibwiriye kuri telefoni ambwira ati ari kumwe n'umupolisi hungazanye n'umupolisi wo kugufata ndavuga ntacyo nakoze nibyo n'akazi ke ubwo abana bangezeho ninjoro batambaye umwe ahetse undi ari imbere mbona gutyo mambaye ubusa arambwira ngo abarengeje igipangu yari yabafungiranye mu nzu uriyemo urakodesha kuri ubu ngubu icyifuzo cyawe ni ikihe icyifuzo cyanjye ndimo ndishahisha kuko nubwo yaje muri karitsiye hano ngo nshakisha
ariko nanjye arabimbwiye ko azanyica ngo naho tuzahura mu muhanda abibwiye n'abantu benshi ko niduhura mu muhanda simuha amafaranga azanca umutwe cyangwa akankuramo n'irindi jisho icyifuzo cyanjye nagira ngo mbashe kugenda mu nzira nishayisha ko n'ubundi ishe nanaje hano nihishe ubona impamvu abo bayobozi bamukingira ikibaba ari iyihe ngewe cyo nabonye nuko wenda nkubita bakabyihorera kuko nubwo ngubwo bahamagaye pandagare barigendera nta nubwo bagarutse no kureba ukomeze ariko abari kumwe nabo kukasangira nabo injuro nyinshi twagiye twicarana nabo nawe bari kumwe nkabona barasangira aragura inzoga nabo bakanywa birangira gutyo umugabo we mu busanzwe umumotari ariko ntagaba muri cooperative nyina agenda akora n'utwo turaka ku ruhande iyo sambu yari yagurishije yari yahe yari harazabishenyi aho bita ku rugarika ariko ajya kwagurisha nambwe ngo tujyana nambwira ngo nawe tujyana ntaho wanditse aragenda ndamwihorera aje arambwira ngo erega bampaye amafaranga makeya yafatu yabike nawe uzayagira igishoro ndavuga nti sawa amafaranga makeya ni isambu yo kurugarika kubushize bari baduhaye miliyoni zirindwi nka kubuza none baguha amafaranga 1900 ngo fata yo ngayo ngo ibindi ntubimbaze ntagushinzwe kujya mu mitungo yanjye arayanya karambwira ngo agiye gucuruza ngo agiye kujya muri business y'amavuta kukujyazana amavuta ngo akayacuruza nyabugogo amafaranga naramuhaye 30,000 njya kwishyura amezi abiri mu igaraje unyacuruza mudufanta nayandi mafaranga yandi nari mfite so ihangane rika turebe ko ubwo bigeze mu itangazamakuru se urakeka hari icyo biri butange cyangwa arahita atoroka ahubwo abure cyangwa nagushakisha kwica nk'uko yabigambiriye icyo mbona nuko nyina hano hose naho hose agenda avuga ko uzambona wese azamuhamagara akamubwira avuga ko azanyica kandi nkurikije ko nanjye yabimbwiye ngo azanyica ajye kundira ibigoni ngo n'abandi barabafunga bakabafungura ndabizi ko yabikora kuko si ubwa mbere ngize gutya inshuro zose yagukubise ntabwo wigeze uhabwa ubutabera ntabwo nigeze mpabwa asubiraga mu rugo bikarangira gutyo nyine nivuje ngakira mu gushaka kumenya ukuri kw'ibivugwa ku murongo wa telefone twavuganye na Musafiri Thomas dutangira tumubaza nimba koko yaba yarakubise umugore we mu ijwi rye ryeruye avuga ko ibingibi batabona ko byakagombye kuza mu itangazamakuru ese ubwo uragira ngo nk'ibyo ngibyo urimo kumbaza uragira ngo bimarire iki koko none se inkuru no kurega ntibiba bitandukanye nge ko ntarimo kurega kandi kandi mfitiye amafaranga yatwaye amafaranga yatwaye nangahe amafaranga yatwaye amafaranga miliyoni mfuzaga ko yampereza amafaranga yanjye akagaruka mu rugo tukabana nk'uko bisanzwe kuko nta kindi napfaga nawe kavuga ko atari bwo bwa mbere mukubita nibwo bwa mbere mukubita kuko nta bindi bimenyetso bihari abana b'abakobwa batatu Musafiri yabyaranye na mediatrice umukuru muri bo twise Cadette kubw'impamvu z'umutekano we ndetse n'imyaka y'ubukure avuga ko nyina ahozwa ku nkeke ndetse nabo ngo bakaba baraye bavuye kwa se bakamena ijoro ngo bitewe n'uko nawe yamukubitaga ngo amuziza yuko ari we nyina yahaye amafaranga akayabika ushatisha ngo uyu mugore ahantu hose ikaretse hose nta muntu atahaye nimero na bari abaganga bepfiri ngo nimufata ngo nzamukata umutwe kandi nanjye akaba yaramoraga ubusa akajya nkubita umunsi umwe mama yaraye agiye bwaracya nkubita umugeri wo mu nda hano impamvu nabyimbye yankubise ku gikuta nawe ukubise ku gikuta aguhora iki se ngo mama natazana amafaranga ngo natwa zatwice mwara ihangane wirira nese mwavuye mu rugo gute nimugoroba njyewe twari twajyanye ngo twari twazanyaje guhiga mama ndanyeje ndavuga ngo ntago natanga mama atamwica njye nsubira inyuma njya kuriza barumuna banjye turasohoka kugira ngo ataza kwa yari yavuze ngo aranyica ngo ribi mufunge yashakaga kukwicira iki se ngo kuko ngo mama yamutwariye amafaranga ngo wari uyabitse ngo nimubwire ahari umurongo wa telefone tuvugana na Vuguziga Sharire umunyamabanga nshingwabikorwa w'uyu murenge wa Kimisagara avuga ko ikibazo bagikurikiranye nubwo ngo uyu mugore avuga ko ubuyobozi ntacyo bwabikozeho ngo ikibazo bamaze kugishyikiriza urwego rw'ubugenzacyaha ribu umva ukuntu byagenze mu ijoro ryo kuri 30 saa sita z'ijoro umugabo yarwanye n'umugore
uti byatewe n'iki nkurikire statement batubwiye umugabo yarafite moto arayigurisha ayigurishije umugore ntiyamenye amafaranga yagiye noneho umugabo agiwabo ajya kugurisha isambu ayigurisha miliyoni ayigejeje mu rugo umugore amenya ko isambu yagurishijwe amafaranga ari mu rugo arayafata arayatwara ayatwaye amafaranga aragenda agura aguriseta mu isoko noneho ikindi gice aragisha ahishye 1600 noneho twe tumufashe muri iryo joro bari barwana tumugeza kuri ribo umugore atubwira ati ngewe umugabo yantwaye amafaranga yagurishije moto none nange ahangaha nabo nayabonye agurishije isambu ejo atazongera kuyarya akamara none nange ntabwo nzamusubiza ubwo ikibazo tugisiga mu maboko ya ribo ariko nk'ubuyobozi umve uko twabikoze uze kuri nibu urebe ukuri investigation sinzi ikindi twagira gukora ariko kuvuga ngo umudamu ntabwo twigeze tumufasha ikibazo kiri mu butabera sinzi impamvu atakubwiye iyo be uyu mugore kavuga ko ngo uyu mugabo ahora amukubitanga amubwira ko yabyaye abakobwa gusa ngo ndetse ibyo ngibyo no kugira ngo agaragaze no kumvikanisha ikibazo ariko ubundi ntabwo ari ahubwo afite ibibazo by'intuza by'ubwumvikane bushingiye mu mitungo icyo ni ikibazo kiri gukurikiranwa na ribu kandi ribu ndibaza ko n'uyu munsi yari yahamagaje umugabo ariko ibindi wabibaza ribu ukabaza aho dosigeze ko ibiri mu maboko ya ribu ntakindi twabikoraho bari muri depresi ibivugwa n'uyu munyamabanga nshingwabikorwa w'uyu murenge wa Kimisagara bibaye ari ukuri ikibazo baragikurikiranye kuva tariki 31 hakwibazwa impamvu uyu mugabo atigeze afatwa ngo akurikirane icyaha cyo gukubita no gukomeretsa uyu mugore we kugeza ubwo umugore yahisemo kumenengana akajya mu buhungiro ngo kuko umugabo yahise amuhiga bukware avuga ko ngo yamukata umutwe ngo ubundi akajya kumurira impungure kugeza ubwo uyu munsi twabikiraga kuri Twitter inzego zikongera gukurikirana iki kibazo nk'aho ari bundi bushya amakuru twaje kumenya ubwo twakoraga iyi nkuru ahagana ku 9:17 z'igicamunsi nuko uyu mugabo Musafiri Thomas yari yamaze gutabwa muri yombi urwego rw'ubugenzacyaha RIB bwatangiye kumukoraho iperereza BTN TV mu mujyi wa Kigali ndi Ndahiro Valence Papi.